umuntu yakoze iki yasambanye shobora no kuguba umuti kwagenda umugore basambanye bakagumana ye mudamu yaraje arambwira ati ngiyewe ndashaka kumu muti namubwira rero kugira ngo umuti njaka amazina yo umuntu arambwira ati ni Sabe ndamubwira nti mu ifoto yiwe arabimpa maze kubimpa mu muti ndamubwira nti uyu muti uzagende ushire ku gipangu cy'uwo mugore bajya gusambana inkuru zacicikanye mbona Sabe yafashwe ngo yanavunitse mbona wabikoze utazi ko Sabe ari umunyamakuru aya ntabwo nari mbizi Sabe ntabwo nenze ko yavunika we nika rakagiye ni umuti namuhaye yabikora uko nabimubwiye ntabwo yari buvunike kuriye ntabwo nshatse nanaroga ariko yewe unzaniye ngiye umbwiye ati kanaka aranzengereje ndashaka yuko apfa nabikora amahembe ndayagira Sabe akafatwa ku buryo agira ubwoba ntazanasubireyo ariko byarangiye bigiye kumugaragaro ndatangana numero yanjye wabishaka njyewe nimba ukeka ko umugore waguca inyuma cyangwa ugakeka ko umugabo waguca inyuma uzaze nguha umuti agaragare reka ngusuhuze woherereye mu bice bigiye bitandukanye nkubwire ni ahuri imigisha n'amahoro bituruka kuri nyagasani bikomeze bibane nawe twakoze urugendo kuri uyu munsi wa none urugendo rutari rworoshye kandi urugendo rurerure nyuma yuko twahamagawe n'uyu mubyeyi kugira tube twabasha kuganira nawe aha ndi merereye Irusizi aho bita mu Bugarama cyangwa se mu karere ka Cyangugu niko nabyita mumeze mute tumeze neza duhamagaye ngo tuze tuganire hari ibyo wifuza ko tuganira hari ibyo wifuza ko wabwira abantu no kuba inkuru zagiye zicicikana hari icyo wabwira abantu none byifashe bite niyo mpamvu rero twageze dutinze ariko tubwira uko byifashe ni mpamvu kinyamukuru yatumye wifuza ko duhora kujya tuganire namwe ikintu cyatumye mbahamagara hari inkuru nabonye zicicikana ubundi ngiye muri make ntanga imiti ndavura ibyo ndabizi wari wabimbwiye kuri telefone mu kuvura kwanjye rero hari ukuntu ntanga imiti ariko sinifuza yuko buri wese amenya aho ntuye cyangwa ibyo nkora uyu muntu anganye ndamufasha ubwo rero mu gihe cyashize hari umudamu waje kunya ku imiti afite ikibazo umudamu bita sekonde nibagize izina ryera sina ndumva rinciye mu kuntu yaje arambwira ati mfite umugabo ugiye uza mu rugo ariko si umugabo we yambwiye ko atari umugabo afite umugore we arambwira ati ariko njye numva naramukunze banumva atazancika kandi bandangiye kuvura ambwira njye ndavura ariko nyine nkeneye amafaranga kandi nca amafaranga menshi njye ntanga imiti ariko nca amafaranga pe menshi kuko beje kuse amafaranga uca muri uko kuvura kwa byibura ikibazo kirakemuka kirakemuka cyane ntanga imiti kigakemuka ngewe umbwiye uko ushaka kose nabikora ushaka ko umuntu apfa ndabikora ushaka ko mbabaza umuntu ndabikora ushaka ko mwerekana ndabikora bitewe n'icyifuzo ufite ndagikora ku mwerekana mu buhe buryo shobora kugufatisha shobora gufatisha umuntu yakoze iki yasambanye shobora no kuguha umuti kwagenda umugore basambanye bakagumana bagafatana ntagende cyangwa se nkamuha umuti mbese muri make nk'uwo nguwo nahaye umuti namubwiye nti wowe genda umuha umuti ariko ubigire ibanga uko nawe umuhaye uko yabikoze siko nari namubwiye ngene namuhaye umuti ndamubwira nti wowe genda ukore gutya tutarajya kure vuga n'ubundi Karisa Be hano ladies and gentlemen impamvu twakoze uru rugendo turi kuganira n'uyu mama twanamugezeho kugira ngo tuganire kugira tuvuge ku bya Sabe ahubwo komeza ndaza komeza wo Sabe rero ngiye umudamu yaraje arambwira ati ngiyewe ndashaka kumu muti namubwira rero kugira ngo umuti njaka amazina yo umuntu arambwira ati ni Sabe ndamubwira nti mu ifoto yiwe arabimpa maze kubimpa
mu muti ndamubwira nti muti uzagende ushire ku gipango cy'uwo mugore bajya gusambana nurangiza wigendere we nasubirayo azafatwa ariko singombwa ngo uzagaragaza uzagire uzangaragaza mbese nk'aho ari gena bikoze none nagiye kubona mbona inkuru zacicikanye mbona Sabe yafashwe ngo yanavunitse mbona wabikoze utazi ko Sabe ari umunyamakuru aya ntabwo nari mbizi yewe nari nzi Sabe ko sinzi ngo ni umunyamakuru aya ntabwo nari mbizi iyo mbimenye nta nubwo nari kubikora ubu mama se ko arumaze kuvuga ko nubundi atari umugore we ubwo bishatse kuvuga yuko uwo nguwo wahaye umuti atari umugore we naho yaragiye gusambana atari ku mugore nta mugore n'umwe uri muri abo bagore be icyo nzi cyo nuko ari uwo nahaye umuti si umugore we ari naho yaragiye gusambana si ku mugore we ahubwo umugore mukuru bwite we nta n'ikibazo afite ikibazo gifite abo bagore batarabiwe ariko kubera ko nkorera amafaranga kewunzani amafaranga ariko da nabikora yewe umwuga wanjye ni gutanga imiti waba uri umugore we waba utari umugore wiwe ngiye nguha umuti namuhaye umuti rero ndamubwiye ugende unyanyagiza ku gipangu gukibo ariko cyo namubujije yabikoze nabi yabikoze nabi Sabe aravunika cyo kintu cyanambabaje kandi namukundaga uriya munyamakuru Sabe sinari nzi ko yavunika kuriya ajya mu bitaro rwa Mpara mu bitaro bya rwa Mpara biramunanirwa ajya Nyarugenge ariko tuvugana banza ni yaravuyemo gusa narababaye Sabe ntabwo nenze ko yavunika bene karakageni umuti namuhaye yabikora uko nabimubwiye ntabwo yari buvunike kuriya cyari bugaragare gusa cyangwa se akanafashwa yenda kanave nahariye ko umugore ko namuhaye siko yabikoze ndumva rero ngiyewe nimba ari kintu wifuza sima mabwo unuwe muti mwakoresheje kugira ngo afatwe ngiye ngira imiti myinshi ngira imiti ivura indwara nka 92 ngira imiti ya kinyarwanda ngira ya marozi ngira urubyaro ngira ya abagore baciye inyuma abagabo ngira ya abagabo baciye inyuma abagore ndavura pe ndavura mfite imiti iyo nzaniye amafaranga ngo umuti iyo ukoresheje neza mbese dufashongere kwijwe yego iyo ukoresheje neza iyo ukoresheje neza ndakuvura iyo nkubwiye ibyo ukora ukabikora ndakuvura ariko iyo nkubwiye ibyo ukora ukabinyuranya ushaka kubikora nabi bise mama ubwo ibintu byo kuvura wenda tuhite tugaruka no kuri ibyo bya Sabe ibintu byo kuvura uhashize igihe kingana iki ubyicayemo cyangwa se urimo kuvura nge natangiye kuvura kera natangiye kuvura kera data yaravuraga amaze gupfa imiti n'igihe yayisigiye urebye muri make ngewe ubundi ubwo ni karande babyita karande kandi si ngombwa ngo mvuge amabanga yose yo gusanya ndavura amaze igihe kinini maze nk'imyaka 15 mvura imiti nayisigiwe na data umuti wari wamuhaye aza gushyira ahantu kugira ngo najya no gusambana kuri iyo nshoreke yindi niko twabivuga mu kinyarwanda azafatwe uwo muti wari wamubwiye ko awushyira hehe wari wamubwiye ko awukoresha gute namubwiye agende ku gipangu ngeye ubundi iyo nkoresha umuti mpita mbona ko yambwiye ko asambana nahise menya ahantu icyo gipangu kiri ngeye narabikuriye ndabibona nkimara kwabona namubwiye nti naha murangiye nti genda uno muti ugende kuri kiriya gipangu uwunyanyagizeho ubundi wigendere ubwo rero ngemba mbizi narabibonaga ariko nyine byarangiye bitagenze neza Sabe avunitse ndanababara cyane ariko nyine nta mafaranga nakoreraga kandi yaranyishyuye mbese mama ubu abantu bari buze kubona iki kiganiro abanyarwanda muri rusange bakumva ariko wowe wahawe akazi ko kugira ngo utange iyo miti yo kugira ngo Sabe afatwe aka kanya kandi akaba atari no gukora kuri cano ye buriya cano ye harimo gukora aho bita Tijara Kabendera aka kanya Sabe nacyo na kimwe aravuga mu byabaye urumva abanyarwanda baragufata gute nibagufata nk'umurozi kandi wombwira kuri ko uvura
je ntabwo nchatse nanaroga ariko je unzani je umbwiye ati kanaka aranzengereje ndashaka yuko apfa nabikora agahita apfa agapfa nabikora cyambira kenshi simba muzi je unzanira amafaranga nkabona amafaranga ni menshi iyo yampaye rero ndabikora ari gusa Sabewe yarambabaje gusa we namusaba n'imbabazi ambabarire sinenze kariwe nenze ko ari Sabewe umunyamakuru ariko nayo ibyo akora sibyo arasambanya mu ngoro umwe avuye yagiye ku wundi mugore afite umugore n'abana ibundi iyo ngisewe ni nziza ntago ari nziza iyo ngisa akora nawe yihane n'ababyumva abagabo baca inyuma abagore ntanga imiti abagore baca inyuma abagabo ntanga imiti ntanga ari byiza bajye bafatwa ku mugaragaro nawe buriya rega ntago azasubira ako mama ngiye nyimana kugeraho ntubifate nabi nukuri nubundi rwose urasa nk'umuntu wahemuka mu buryo nk'ubwo rwose oya ntago mpemuka n'amafaranga ariko ntago mpemu nawe se ngiye na amafaranga twagera hano uburyo wanadusuhuje n'ukuntu ureba nubundi uragaragara nk'umuntu waroga oya ntago ndoga n'amafaranga nkorera na mafaranga ni imiti ntanga n'ukuvura na kuvura reka wabuze urubyaro naruguha umugabo ushaka umugore namuha umuti umukobwa ushaka umugabo namuha umuti umugore ubana n'umugabo ambwira ati umugabo wanjye aranci inyuma mpa umuti tubane neza na umuha mbese muri make nabahuza nge uriya ndahuza abantu mbese byananiranye ni nk'ibyo byose ntanga imiti bikagenda gutya ariko buriya umugore ambwira ati wenda mpa umuti umugabo wanjye agaruke mu rugo ntamoko ngo ntazajye kwa runaka yangiye bitirwa n'ibyumbwiye ibyo uje umbwira nibyo nkora none se uwo mudamu wari waje kugusaba uwo muti avuga yuko ari n'ishoreke yasabye cyangwa se uwo ngoho basambana muri uko kuza kugusaba umuti byibura kuki atagusabye umuti wo kugira ngo azamugumane wenyine byibura mu kuva ku mudamu waba ari we wenyine bazajya basambana kuki atari wo muti yakwatse ahubwo ukamuha umuti wo kugira ngo azafatirwe kuri icyo gipangu cya hari ajya gusa aho ngaho yagiye gusambana ntabwo ikibazo ari njye ikibazo njye yarambwiye ati umugabo wanjye ahantu ajya gusambana binamubabaje yambwira uko nari kumuha uwo muti ariko wese uwo muti yaza ansaba kandi nawe uje kwivuza ugenda uvuga ibikubabaje yambwiye ibikubabaje nanjye nibyo nkora umuti namuhaye rero niwe yansabye yarambwiye ati sabi anca inyuma kandi birambabaza kandi hari ahantu byanze bikunze ajya ngiye nta nubwo namubajije ngo niyo ngiye narabyikurire ndahabona ndangije mu muti nkagira nayo urumva rero njye nta cyaha rero ngira ngo mba nakoze ariko ikindi kibazo tujya dukomeza kubona cyangwa se muri ubu buzima bwa buri munsi tubayemo hari ukuntu umuntu ashobora kujya ibyo ngibyo nabyita nka gipfumu buriya si nk'abapfumu siko twabyita ese ndaragura njye ntabwo umuti wa kinyarwanda ntabwo umuti wa kinyarwanda iyo umuntu asuzuma n'ubundi akoresha amahembe niko njya numva ngo agakoresha n'ibiki ntese wahise ubona gutahana ajya gute kandi utabanje gukoresha ibyo ngibyo uvuze ngo papa yagusigiye nk'uko wahoze ubitubwiye rega n'undi sinihishira kuko nkeneye amafaranga nkeneye n'ubundi nawe azajya baza kunsaba imiti amahembe ndayagira muri makeya ndavura yaba amahembe ndabikora byose njye ntanga imiti n'ubundi uzabibona wese azazamuha umuti ikintu nagutinye ni uko utavuga menshi utanavuga unarebana umuntu mu maso n'ubundi kuko urasa nk'uwaroga ntabwo ndoga nta nubwo njye ndoga nkunda n'abantu ariko bitewe n'uko yega muri ubu buzima se na Yezu ubwiye umwana w'imana bamuguranye iki amafaranga nanjye unzaniye amafaranga ibindi byahagarara gusa ukora akazi bagusa nkora akazi pe umaze kumva se ko umuti watanze bakajya kunyangiza kuri icyo gipangu uko wahoze ubitubwira ukabona ufashwe ni n'umunyamakuru koko ntabwo yabamenye ko ari Sabe w'umunyamakuru nabimenye nyuma nk'uwo muti ntabwo nari nabimenye oya nabimenye nyuma gusa ndanababara kuko namugaragaje ku mugaragaro iyo nza kubimenya mfite ukundi nari kumuha ntagaragare
iyo nza kumenya ko ari we mfite uko nari ariko mwa madam ne wakoze ikosa ye namubujije ngo nubwo ngo haye muti ntujyane ukamera arangije jyana yo kamera ntago rero ibyo yakoze ntago ariko nari nabimubwiye ubundi gusa nawe umuhaye ntazi kari we ariko nubwo ntari nzi ko resere namubwiye ngo agaragaze kamera yari kubikora ukundi sabaka fatwa kuburyo agira ubwoba ntazanasubireyo yakubyarangiye bigiye kumugaragaro byangiye bigiye kumugaragaro nyine arafatwa ariko ndasaba imbabazi sabe ariko ubundi kuvura bwo ndavura ntambabaye ntabwo ari ugusaba imbabazi sabe wenyine ugomba no gusaba imbabazi abanyarwanda bose muri rusange ugomba no gusaba imbabazi abanyarwanda bose muri rusange kuko ariko nanone tutagiye no muri byo gusaba imbabazi ibaze nyine nubundi kuba ufite umudamu kuba uri umustari kuba uri umuntu ukomeye mu gihugu kuba uri umuntu ufite na platform ikurikirwa ariko ugasanga madamu wawe umuci inyuma usibye na madamu wawe hari n'abandi bose urimo guca inyuma urumva rero ko ari ikibazo kiba gikomeye kandi ari ikibazo kiba atari cyiza sinasabe wenyine ndavuga abanyarwanda bose muri rusange no kuvuga ngo rero yewe ntabwo nsaba imbabazi nisabe kuko nawe yagakoze ikosa rega nikosa nikosa ahubwo nibigire abanyarwanda nibigire bavuga ati turetse nk'ubu ni urugero buriya kiriya kintu sabe yafatiwemo nizira ko atazasubirayo n'ubwo iki kiganiro ntabwo yasubirayo nge ntanga umuti ndatanga numero yanjye babishaka yewe nimba ukiye kumugore waguca inyuma cyangwa ukiye kumugabo waguca inyuma uzaze nguha umuti agaragare agaragare ufite umugore waramushatse umuciye inyuma ugiye gusambana ufite umugabo waramushatse umuciye inyuma ugiye gusambana ugaragaye urumva ikosa ari ryanjye nta kosa mba mfite ntago nsaba imbabazi kuko ngiye ndavura ikibazo gikomeye ndavura pe nasaba imbabazi se gute kandi ndi umuvuzi nonese mama ni nk'igiki wenda wabwira ku basore inkumi aba boyfriend cyangwa se babandi bakundana batarashakana abamaze gushakana gucana inyuma kwabo cyangwa se ku ngo z'iki gihe nk'uko umaze kutubwira ngo njyewe indwara zose ndazivura ati mfite indwara 92 abagerageza kwiba bagenzi babo abashwanira mu bintu by'imitungo duhura n'ibintu byinshi ariko nanone abantu dukomeje kugira impungenge ndavugira wenda batarimo kwivugira ahangaha ugasanga umuntu arakubwira ati ngenda vura ukamuhereza amafaranga ukamuhereza buri kimwe noneho ugategereza yuko cya kibazo wamubwiye gukemurira kitari bukemuke ntabwo habura umwe muri abo gute kandi mbigaragaza nawe ubwawe urabyiboneye ndabigaragaza njye mbikura kumugaragara akagaragara iyo ubishaka ndakugaragaza ushobora kumbwira ati nkorera wenda umugabo wanjye aryamana n'umugore runaka ndashaka ko mbasangana ibyo ndabikora nshatse ndanakubwira ngo uzanyishyure ari uko byagenze kuriya kuko uramuze utanyishyuye ingaruka yaba yawe ntabwo yaba iyanjye yewe ntabwo naka amafaranga ntacyo ndi bukore genda vura nkanabikwereka nkanakubwira ni we ndaguca amafaranga nayo urumva nyine nibyo nayo ndimo kubwira ugasanga umuntu aguhaye amafaranga ugasanga umuntu aravuze turiya ni umuganga ribumvure amafaranga akaribwa ntihagire igikemuka ntihagire igikorwa se wari urimo kumbwira ngo ati se kandi ibyanjye byigaragaza ariko ibyo ngibyo bibaho ese umuntu aramutse aguhaye nk'amafaranga kugira ngo umufashe cyangwa se bigire uko bigenda nta kibazo cyavamo ikibazo yaba afite cyose wagikemura njye sindi umwe muri abo ngabo njye ntanga umuti njye ndiyizeye ndavura njye sinakubye imyaka amaze mvura uvuze ko ari 15 nayisigiye na data imiti njye mvura gakondo njyewe ndashika ukuvuga ngo ubundi cya mbere nkoresha ukimara kuza kumbwira ikibazo ufite uza ufite amazina y'umuntu ushaka runaka
n'urugero ubu ngubu mbese umunyegana nagize amahirwe ndi kwiyamamaza kwamaza ibikorwa byanjye da kigamvura mu ibanga nta n'abanyamakuru ndabona ari kuna babonye uvuga ngo ukimara kuza kumbwira ngo ndashaka kunshikira runaka aranduka se yanyiciye umwana se ndakubaza amazina ya yase na nyina urayazi iyo yazi biranyorohera cyane amazina ya se na nyina bisango menye amazina ya se na nyina havuka mbese ntago azumbwira ngo hari umuntu andogiye umwana utambwi ngumbwira izina ry'ipagani zakareka nakubwira Kristo ngira ipagani rya se na nyina umbwiye na se cyangwa na nyina cyangwa n'igisekuru cye numara kukimenya aho nzakuvura urumva hari benshi babatizera bakavati dushobora gutanga amafaranga dushobora guha umuntu amafaranga kugira ngo agire ibyo yadufasha ariko none ugasanga bya bintu ntago bikunze none wowe umuntu aguhaye amafaranga wamufasha kuko byaba byizewe ndagira ngo umbwize ukuri kuko turi kuri kamera abanyarwanda bari kutureba bari hirya no hino mu nce zigiye zitandukanye haba muri East Africa ndetse no hanze ya Afrika bose baba dukurikiranye none wowe ku giti cyawe uramamiriza neza ko umuntu aramutse aguha ayo mafaranga byakunda muri make ntago ari ngombwa sindi ntibyari ngombwa kuvuga ibyo nkora ngo nkubwire byose ibyo nkoresha ariko biraba ngombwa ko mbivuga yewe yuje ndabanza nka gusuzuma cyangwa se nimba ari wowe cyangwa nimba rundi hari imiti nkoresha si ngombwa sinayizanye hano kuko se nari nizeye ko mbibereka ariko biba ngombwa imiti irahari mubonye ko munkuye mu rugo ho nari ndi kuvura ku gicumbi muhasanze abantu nuko nanze kwiteza abantu nyine tukaza hiherereye ariko iyo bwe ngombwa imiti nayizanye mba mbiberetse ko mvura ariko sinangoma kubereka imiti yanjye ngiye iyo mpaye amafaranga yawe ndabaza nkara nimba bishoboka hari ukuntu mbivura nkabona ko nzakuvura nabona bise byanze nkaguhakana ariko ndumva nta nuraza ngo angane ngo byange ntabwo biranga nta muntu uraza ngana ngo byange ikindi nuko nta muntu ndavura ngo agende avuga ko bitemeye ikindi uje ungana uvi wanjye nkweretse ibimenyetso utana kwetse imenyetso ari mumbwira ngo n'umuntu ngo yakurogeye ngo ubwo byagenda gute wenda dusubira inyuma gato n'umuntu ngo yakurogeye aho arimo kumbwira dusubira inyuma gatoya urabona nk'umuntu akurogeye umwana uraje urambwiye ati umwana wanjye yarapfuye sinzi uwamuroze ubwo bibaye ngombwa ndakubwira nti se uwo muntu wapfuye yitwa nde ukambwira amazina yiwe ibyo birahagije kugira ngo umenye umuntu wamuroze ese niba umbwira ati ndashaka kurogesha runaka biragusaba kumbwira ngo amazina y'ugiye kurogesha kuko ntuzamwana ndashaka kurogesha umugore nta kintu agukoreye aho biratandukanye no kumbwira ngo umuntu yakurogeye umwana nzareba umuntu akurogeye umwana nzabibona ariko numbwira ngo ndashaka kuroga runaka n'urugero ntaguza utambwize ntago nzabimenya ushaka kumbwira ati ngewe hari umuntu ushaka ko mbese ko wenda ngenda ego ibintu nkoranira byinshi ushaka kumbwira ati ndashaka kukana kasara muri make ubwo ni uguhabwa amazina y'umuntu ufite ikibazo umuntu ufite iki wowe uje kundeba wowe ubwawe n'urugero none se mama ngewe nje wenda tuvuge banyiciye umuntu ariko sindabimenya urambwira amazina ya wa muntu bishe wa muntu bishe urambwira amazina yiwe aho ndabona wamwishe ariko nuzi umbwira ngo ndashaka kwica umuntu uzambwira uwo muntu ushaka kwica amazina yiwe ngo ntimukajye mwica mani none se mama umuntu akaza just akaguha amafaranga ukavuga ngo ndamukubita inkuba ibyo binerega twajyaga tubyumva ariko hano mu Bugarama hari naho numvishe ngo hari aho bita ngo ibusozo iyo za Kamembe mu mujyi nabonye ngo ariko ari ibintu binagoye byadanje ngo kuko iyo bavuze ibintu byadanje n'ibintu bikomeye wenda ngo icyo ushaka cyose ngo barakigukorera ariko musige nese ubwo ubundi muba mwumva imana itazabibabaza imana ntabwo izabitubaza gufata umuntu ukamukubitisha inkuba agapfa ko yaduhaye ubushobozi bwo kubikora se
kuki tubikora bikemera twatangiye umbwira yuko wabisigiwe n'ababyeyi ba none imana iri hehe se kuki tatumye ntabikora kuki mbikora niba mbasha gufata umuntu ngatera umuti ku gipanga umuntu akavunika cyangwa akagumamo ntatahe kuki yo mana itambujije kubikora hagizampana ngiye ndafasha abagore ndafasha abagabo ngiye nkora icyo nta cyamfite mbundi muri make ngiye ndabwira nimero yabagukurikiye kugira ngo natwe tubashe kuba twakongera gukora urugendo dusubira i Kigali urabona yuko nakagoro bagatangiye kugenda gasatira kugira natwe tubashe gusubira mu rugendo rwacu dutaha naragushimire kuba watwemereye ko tuganira tuzongera dufata umwanya tuze ariko ngiye ndashaka ko nitwongera kuganira tuzaganira none na hari ahantu uvurira nabonye nimero nta kibazo kwitanga kuko nge navura nabo hanze hagize n'utari mu gihugu agunyumva niyo waba utari mu gihugu nakuvura bamuvura gute se mama nge nakuvura fashe nimero yanjye ukampamagara ukambwira ikibazo ufite ndakuvura umbwira ikibazo ufite nkakuvura tutanaziranye ndakuvura mutanabonanye ukababikemura ndakuvura use wabikemura oyi ni ibanga ryanjye ngiye koko nase nkubwira uko mvura tubwiye nimero ya kujyana natwe tubashe gutaha i Kigali nimirange ni 07/7/2024 11 566 566 wayisubiramo rimwe 07/7/2024 11/566 566 566 iyo niyo nimero yanjye iba kuri WhatsApp nshaka yamboneraho murakoze kandi reka ngushimire cyane iyo twatangiranye tukaba tugeze no ku musozo w'iki kiganiro kuri uyu munsi wa none nari merereye aho bita mu Bugarama gusa bimwe mu bigiye bitandukanye nagiye mbona muri izi karitsiye nuko habera ibintu byinshi kandi bigiye nanone bitandukanye twagerageje no gutemberera aho bita ibusozo naho mu minsi mikeya ndaza kubereka amashusho yaho tuyamaze kuyatunganya urumva tumaze iminsi mu ntara ariko noneho uko amashusho yagenda atunganywa ndagenda mbagezaho buri kiganiro ku kindi ndacyari njyewe nkanjye ubagezaho inkuru zigiye zitandukanye kandi zizewe reka ngushimire cyane nizere ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira twari turi kumwe n'umuganga nyuma y'uko ariwe watwihamagariye avuga ati ndagira ngo tuganire mwa banyamakuru umwe nabonye nimero zanyu ni njyewe mu bantu bagerageje kuvura ndetse no gutanga umuti kugira ngo umudamu abe yawushyira ku gipangu kandi umugabo baryamanaga waramwanze cyangwa se utakimuhaga umwanya abe yafatwa uwo mugabo rero ngo yaje gufatwa mu mazi inkuru muzibona inkuru zigenda zicicikana niyo mpamvu rero twari turi kumwe n'uyu mama uwo mugabo rero nta wundi harya ninde mama uwo mugabo mwita Sabe haje ngo gushya ubundi urubyiruko tubyita ngo gushya amahirwe dufite ni uko yabashije gukira ariko ntazongera abonye isomo yabonye isomo kumuhana nabi kandi atarapfuye yagize amahirwe ntiyapfa cyangwa kigweho aho yagiye ikinyabupfura ni igiki yari kugwa si ngombwa kukivuga mu izina ariko nabyo ndabikora da ndabikora kanga ushimire cyane Imana ikumere imigisha itagabanyije dusubire mu biganiro bikurikira.